ariko aza turaganira arambwira ko yanyishimiye ko ashaka tuba inshuti muri make no wanterese hageze aho ngaho bashaka guteretana abo bari kujya mu rukundo bashaka kunsebya nta kindi navuga gusa nsabye imbabazi mbikuye ku mutima kandi nsaba n'imbabazi abanyarwanda n'abakobwa muri rusange ariko mbere na mbere shire wanjye musabye imbabazi Rosine amabarire kandi mbimusabye imbabazi mbikuye ku mutima cyane uriya mupira kuko unyibutsa ibintu byinshi ukanyibutsaho ikosa ntakongera gukora mbega uriya mupira ni ikimenyetso cyane gikomeye kuri njyewe ngenda nihishe kuko ubu ngubu ngenda nihishe nambaye ingofero mu maso agapfukamunwa nakazamuye kanyira kugera mu mutwe kugira ngo ngende nihishe abantu aya namwe narabarakariye abanyamakuru wenda kuba kuko biriya bintu nimwabigejeje hanze narabarakariye kuko numvaga rwose nta kintu twakongera kuvugana. Gasaro TV Gasaro TV tubahaye ikaze umerereye impande n'impande ndetse tunabashimira mu mwese mwakoze subscribe naho utarayikora uyu ni mwiza ngo yikore ubone ibiganiro byiza Gasaro TV tubagezaho mu mwese mu bitekerezo byanyu byiza muri comment murabigenzi kuri twe aho umerereye hose Imana ibaha umugisha. Rero ushaka indirimbo nziza cyane wajya kuri YouTube ukandikamo indirimbo kwa Ana ni indirimbo nziza cyane irimo ubutumwa ndetse bw'Imana harimo amagambo meza ahumuriza imitima ya benshi. Indirimbo ya Letitia ndetse afatanyije n'umugabo witwa Juma ni indirimbo nziza cyane ihembura imitima ya benshi. Ngira ngo rero nanasuze cyane abantu bagenda batandukanye banyandikiye comment zanyu abari Belgique abari Finland abari Italy abari Mozambique abari Australia namwe no kuri ndabasuje cyane kandi ndabakunda cyane na comment zanyu ndazibona. Uyu munsi rero tufite umutumirwa n'umutumirwa navuga ngo kumubona byangoye nyuma y'iminsi myinshi hari ikiganiro mwabonye aho yakubiswe benshi mukomeza kutubwira ati uriya muhungu muzamuduhamagare nawe azagire byinshi atubwira. Rero tukaba tugiye kuganira uyu munsi araza kutubwira impamvu noneho yemeye kwitabira ubutumire bwacu. Tubahaye ikaze King James. Kwitabira ubutumire bwanyu ni ikaze ryanyu muduhaye. Ese ubundi njyewe narinje mu kiganiro nyirizina nihe mpamvu bakwise King James? Njyewe urya munsi wenda tubona nose ko byari ibihe by'ibibazo ntago twabashije kuba twaganira ariko numvishije bari abakobwa kwita King James no kubera ihe mpamvu. Gusa sinzi bangendeyeho gusa abantu benshi bakunda kwita King James nawe ntabwo muzi sibyo ko indirimbo ze nazifana cyane namwemera gusa ntabwo muzi gusa nyine sinzi abantu bashobora gusa n'asantu bafitanye birashoboka ariko numvishije abantu benshi no muri comment bavuga ati King James asa n'uyu mutipa tese ari kintu bapfana King James ubundi nta kintu dupfana kabisa ntacyo dupfana gusa nyine nanjye abantu benshi barabimbwira ariko nta kintu dupfana. Hanyuma se izina ryawe wiswe n'ababyeyi niriye? Izina ryanjye nigizwe nayo Abdu. Urakoze cyane Abdu. None se wenda benshi bakomeje kwibaza ati Abdu ni muntu ki yavukiye umuryango w'abana bangahe n'uwakangaye akora iki mu buzima bundi busanzwe? Abdu mu kavukire navukiye muri Rutsiro. Ubwo abana turabana 8 twavuze turabana 8 ejo bundi hapfuye umwe w'umuhungu dusigaye turi 7 abahungu 4 n'abakobwa 3 cyambere ngo rubutekinisiye ninje no mu bintu by'ubuhanzi n'indirimbo z'urukundo. Yego na fromage nkacuruza na fromage. Hanyuma benshi bakomeje kwibaza ati ese ubundi witwa Abdu nanjye mbyibaza Abdu n'umusiramu muri comment yarabana nagiye mbona ati yo Abdu sarazira iki ibintu nk'ibyo uri mu mizirima? Umusiramu
ese ko mbona witonze cyane nta magambo menshi ufite yo kuvuga. Oya bisanzwe ntabwo nze kuvuga amagambo menshi, mvuga amagambo abaritse, nanjye niko nisanze meze ubwo sinzi tu. Hanyuma mu kiganiro cyashize twabonye hari abakobwa bagukubise, aho naguhamagaye wenda nanjye ukagerageza kumbwira reka mvuge amagambo atari meza, wambwira ati warangambaniye nawe, ati se biriya bikoreye iki, byakumariye iki, umbwira ibintu byinshi, ariko finally tuza kuganira, tuza guhuza. Ubundi kiriya gihe wari wamfashe gute, cyane ko wenda warakariye abantu benshi ariko nanjye numva nsa n'uwabaye victime. Buriya rero by'abari abakobwa ntabwo macana no kubitekerezaho, nta n'umwanya macaka kubiha, manumva nta n'icyabinyibutsa, ahubwo twabyihorera nibyo byaba byiza tukaganira ibindi. Oya impamvu hari benshi bakomeje kuvuga ati muzadutumire uriya musore nawe aza tuganirize, atubwire se bimeze bite, byagenze bite kujya kubitwe kuriya, ndetse barinde banamuciraho imyenda. Gusa icyo navugaho mbo umukobwa twakundanaga uriya Rosine n'urishire wanjye mukunda nawe nkunda, uriya tuza guhura hano twahuriye ahantu ariko aza turaganira, arambwira ko yanyishimiye ko ashaka tuba inshuti, muri make niwe wanterese, niwe waguterese, yansaba urukundo. Hanyuma se tukira aho ngo akari waguterese, yakubwiye yahe magambo byibuze kugira ngo uvuge ati uyu mukobwa niwe kuko wanterese, cyane ko byeze aho abakobwa basigaye bibwira abahungu ko babakunda muri iyi minsi. Cyane tujya guhura twarahuye, arantireza arambwira ngo se kuri sana King James, arambwira ati nanjye King James ntabwo muzi, sibyo ko nyine nemera ibihangano bye, ntabwo byahereye dukomeza kugenda tuvugana tuganira, arambwira muhe nimero yanjye nayimuha, tukina tuvugana gutyo. Ariko ubusanzwe nari mfite shere wanjye nkunda nawe nkunda, nubwo biriya byabaye ariyo mpamvu nanjye nashatse kugira ngo nongere nkaruke wenda ngire icyo nabwira abanyarwanda, kiri icyo nabasobanurira. Hanyuma se hari igihe umukobwa atereta umusore cyangwa se agakora amajeste, ariko n'umukobwa akagera aho ngaho wenda akakura igisubizo cya yes, wowe waba warigize umusubiza ati ndabyemeye ka tujye mu rukundo, cyane ko hari abasore benshi bajya bagira intege nkeya zo kubwira abakobwa ati hoya, akaba yavuga ati bose reka mbatendeke. Buriya icyambere burya njye ntago nigeze naramubwiye ko ufite umukunzi dukundana, arambwira dukorane bisanzwe, ariko no yarasanzwe abizi, ariko noneho nkomeza kumwerura ko mfite umukunzi, ariko arambwira ngo dukundane ntacyo bitwaye niba namuzi, ngo twibere inshuti zisanzwe. Yego ariko ugasanga we aza niba yaraje kunkunda, wenda si niba bwari uburyarya ntago mbizi, gusa nza kumenya ko uriya mutipe Juma bageze aho ngaho bashaka guteretana, abo bari kujya mu rukundo, bashaka kunsebya, ariko gusa mivuga ko n'inshuti burya kugira n'inshuti mbi nabyo ni bibi, kuba yarankambaniye yari umutipe mugenzi wanjye nabyo byarambabaje cyane. Hanyuma se Juma hari ahantu handi mwe musazwe muziranye cyane kumbwira ati nk'umutipe mugenzi wanjye? Oya ntaho twe tuziranye, gusa nyine yaramamagaye nze mukorera imashini, ariko nyine nk'umutipe mugenzi wanjye wenda ibyambayeho nawe wenda byamubaho, ariko gusa ntabwo nabigambiraga, nsaba n'imbabazi bari abakobwa bose, mbasaba imbabazi mbikuye ku mutima, bambabarire kabisa. Gusa nta kindi navuga, gusa nsabye imbabazi mbikuye ku mutima, kandi nsaba n'imbabazi abanyarwanda n'abakobwa muri rusange. Hanyuma urambwira ati nsabye imbabazi, ariko umbwiye kuriya mukobwa mutakundanaga usabye imbabazi ziki? Zuko ni ukuvuga rero bose barabatendekaga? Wenda ikosa ryahabaye, wenda yambwiye ko dukundana, nsaba ubushuti, gusa ikosa ryahabaye nuko wenda namwe nkamuhakaniye byeruye, ariyo mpamvu usabye imbabazi. We waramwihoreye, wenda bimwe by'abahungu ukomeza kumwihorera, ukomeza kumuha umwanya akajya azi iwawe gutyo gutyo, ariko ntibamubwira ati oya ntabwo bishoboka ko mfite umukunzi, cyane ko wambwiye ko Rosine nawe wakundaga. Rosine nawe nakundaga, ariko njye nabifashe nk'ibintu bisanzwe, kuko sinumvaga ko
wenda ibingibi byazaba, wenda ko yankunda, numvaga ko tugiye gukundana bisanzwe nk'inshuti zisanzwe, ariko mfite uwo nkunda nawe umutima wanjye. Ariko gusa mbabarira nshiranye Rosine kuko naramukundaga kandi n'ubu ndacyamukunda. Ni ukuvuga ngo uwo ukunda ni Rosine, nimba numvishe neza. Rosine niwe nkunda, sibyo ko nura mukobwa wundi namufata nk'ishuti isanzwe, ariko ntabwo namukundaga nka sheri wanjye. Hanyuma King James, njyewe ndagira kandi kabazo k'amatsiko. Uriya mukobwa we tuko mwaje kuvugana, uriya mukobwa watanze ikiganiro hambwe ati twaje kumenya ko Juma ati hari uriya mukobwa wundi witwa Rehema yamuteretaga, bari basigaye bashaka guteretana. Ubundi byageze bite kujya uvugana n'uriya mukobwa, ndetse umenye n'amakuru yuko koko yashatse gutereta uriya mukobwa Rehema? Mbona narabyumvaga, ntagenza kubibona, kirarabimbwira, amaze kubimbwira kuko burya nawe nubwo wenda byabaye biriya bintu bikamubabaza, uriya mukobwa niwe washatse, niwe wamwinjiriye ashaka kugira ngo dushwane twese. Sinzi ukuntu nabivuga, ariko gusa ndakeka nawe ntabwo urukundo yankundaga twarangiye hariya, tuzakomeza dukomezanye, ntabyemera. Urambwiye ati tuzakomeza dukomezanye. Mukiva hariya mu kiganiro, aho wenda we waje utaniteguye, mbona uje gukora mashini nk'uko watubwiye, bakaba ariho bagukubitira. Rosine mwarongeye kuvugana cyangwa se byose birangira hariya? Naramwandikiye bwa mbere, nabanje kumuhamagara umusobanurire, aranyihorera, mwandikira SMS musaba ko twahura nkamusobanurira ibyabaye. Gusa ntabwo ari yanyemerera, biracyagoye kugira ngo abe yampa umwanya duhure musobanurire ibyabaye, ariko nizeye ko wenda igihe kizagera wenda kanyumva, nuko bitekereza. Hanyuma uriya mukobwa wundi witwa Rehema, nabonye rwose akaze, reka mvuge ngo ari n'umunyamahana akarishye. We mwaba mwarongeye kuvugana nyuma yaho cyangwa? Aya ntabwo nigeze muhamagara. We ntabwo araguhamagara n'isanga? Aya ntabwo arampamagara, kuko niyo yanampamagara ntabwo namufata. Hanyuma se ubona ari iyihe mpamvu ahanini Rehema yavuze ati reka mpamagare tumugambanire? Icyabiteye ni ikihe? Cyabiteye urabona n'uriya musore uriya Juma bari bamaze iminsi barimo guteretana, bari mu rukundo. None niba ni nk'umugome yashatse gukora kugira ngo nanjye anshwanishe na sheri, mbega sinzi ikintu yabikoreye, ariko gusa byarambabaje, na n'ubu ngubu biracyambabaza. Ariko mbere na mbere sheri wanjye musabye imbabazi Rosine, amabarire kandi mbimusabye imbabazi mbikuye ku mutima. Hanyuma ikindi kibazo nakibaza Abdu, uriya musore wenda yarakugambaniye, aho nabonye muri komenti hari n'abamugaye ati ntabwo wagasebeje uyu muhungu mugenzi wawe, gira nk'ikintu umubwira, ndabizi aradukurikira iki kiganiro azakibona, gira ubutumwa wamugenera. Juma ubutumwa namugezaho cyangwa se ubutumwa namugenera, icya mbere rwose ibintu yakoze ntabwo ari byiza, wenda ntabwo yakagombye kuba yaratumye itangazamakuru, wenda niba yari inshuti nziza cyangwa se akaduhamagara ku ruhande njye nawe akaduza n'aba bakobwa, tukagenda ngababwira impamvu yabinteye, cyane nuko mwabibonye ntabwo bigeze baza ngo bansobanuze mbasobanurire, bahise bazamura umujinya, ntabwo bumvise impamvu nabikoze, we bazanye umujinya n'uburakari bwabo, sinzi babikuye, ariko urumva nawe ubwanyu mwari muhari, ntabwo bigeze bansobanuza ngo basobanurire impamvu yabiteye. Hanyuma uriya munsi wabarigeze ubona kamera, cyane ko wenda wavuze ati njye ntabwo nzi ko biriya bintu biri gufatwa, ati natunguwe nuko abantu bakomeza banyohereza screenshot bari ndi gukubitwa. Nanjye byaranyobeye, nagiye kumva n'umushiti zimwe zirampamagaye, ndetse ko twakubonye bagukubita guciraho imyenda, ati byagenze gute? Nanjye numva ndatunguwe cyane, aricyo kintu cya mbere nanjye nahire mvuga ati kangende mbwira abanyarwanda ukuri, wenda dukora interview, nubwo numvaga mbishaka kuba nakongera gukora interview ntekereza kuri biriya bintu n'abari abakobwa babambazaho, ariko byabaye ngombwa ko mbikora kugira ngo abanyarwanda bamenye ukuri,
basobanukirwa impamvu. Hanyuma nabonye aho baguciriye umupira rwose ukaba reka mvuge ngo uburere nta nubwo ari kwambara ngo bikunde cyo kudodesha. Uriya munsi watashye wambaye iki? Uriya munsi byarankomereye cyane kuko ndi no kubyibuka nkumva agahinda karanyishe. Ahubwo ibyo tubisimbuke ntacyo byaba bitwaye bibaye byiza. Oya King James, ibyo ari byo byose hari benshi bakomeje kwibaza ibibazo kuri wowe no ku buzima bwawe. Nanjye icyo kibazo nakibazaga, ese uriya muvandimwe bacira umupira kuriya byagenze bite? Yatashye yambaye iki? Ese yaratiye yaguze undi ntagiye amatsiko ndayafite? Ziriya saha ntabwo niteguye guhita najya kugura undi, ntabwo najya kugura umutima umupira nambaye ubusa. Gusa nagiye mu bavandimwe mbona inshuti y'umujyama mugenzi wanjye niwe wanije umupira niwe nagiye nambaye. Uyu mutanaziranye? Ntabwo nari muzi, gusa yabonye ibyambayeho wanize umupira niwe nagiye nambaye. Uwo muhungu se wamubwiye ibikubayeho cyangwa se yari yabibonye aho nabonye ugenda bakwirukankana ntabwo namenye irengero ryawe? Berite nagenda narifite ntabwo nari kumusobanurira byinshi kuko nk'umujyama mugenzi wawe cyangwa se nk'umutipe nawe ababibona ko ahuye n'ibibazo. Ariko ako kanya ntabwo yabimbajije, gusa yaje kubimbaza nyuma, yaje kumpamagara nanjye ndamusobanurira ibintu byambayeho. Ariko ako kanya ntabwo yabimbaje, ntamubwiye ati urabona ukuntu bimeze ndwanaho nize mu mupira ikintu cyo nyine nambaye. Ntiyagira amatsiko yo kukubaza ati ese byagenze bite gutyo? Kuko yabonye nawe mfite uburakari cyane, arambwira ati ameneje umupira. Ariko ngeze mu rugo naramuhamagaye kuko natwaye na nimero ze, ndamuhamagara ndamusobanurira. Ni ukuri uwo musore yagize neza pe. Hanyuma iyi saha umuntu bitari hema ari nawe mera we wamugenera ubuhe butumwa? Ubutumwa namugenera rwose ibintu yakoze ntabwo ari byiza, nawe arabizi ko ariwe wansabye ko dukundana. Ntabwo yakagombye kuba yakora biriya bintu yakoze. Wenda n'abandi bakobwa batekereza nkawe rwose ntabwo ari byiza, bamenye ko atari byiza babireke kuko ntabwo bishimishije. Yakagombye kuba yaramamagaye akamaza impamvu, ahubwo si ibyo ko yabikoze abishaka kuko yashaka kunteranya na Sheri kuko nabonye ko ariyo gahunda yari afite. Hanyuma hari igikapu wazanyemo ibyo bakoresha mashine, sinzi wenda ibikoresho byari birimo, nabonye baragukubise utararebamo. Ikiriya gikapu cyo wagitaye hehe? Se wasubiye kugifata byagenze biti? Ntabwo nasubiye kugifata kuko urabona ko kuva hariya ntabwo byari bishimishije, nta n'ukuntu nari kuhagaruka. Ariko ntacyo naguze ibindi ndimo gukoresha mu kazi. Hanyuma kugeza iyi saha uriya musore wakugambaniye, aho wenda nabonye muri komenti hari n'abamugaya, abandi bavuga ati ibyo abakobwa bakoze nibyo, wabarigeze kuvugana nawe byibuze? Buriya nta n'impamvu nimwe nari kuvugana nawe kuko nabonye ibintu yakoze byari ububwa. Nta n'umuntu n'umwe byashimisha w'umusore kuko no kufana shaka nimero ngo muhamagare ntago nari kubikora mu buzima bwanjye. Ni na hariya rwose n'utunore no mu nzira sinanamusuhuza, wenda kireka nabona ko wenda yakosheje akaza akaba yatseye imbabazi, ariko rwose biri kure kuba nawe kongera kuvugana nawe. Hanyuma ndashaka umbwire, ukiri mu rugo ukajya kubona ukabona bakoherereje link y'ikiganiro, ninde muntu wa mbere wayikoherereje? Ese aho wari uri wese wumva umeze gute muri wowe? Nyine mu rugo ni inshuti yanjye tuzanye tubana mu gipangu, nawe ni mugenzi wanjye yitwa Buto. Nagiye kumurumva aramamagaye anyureza link, arambwira ati ko mbona baguciriyeho imyenda. Gusa numvise ntunguwe kubyakira, byarankoye. Na n'ubu ngubu sibyo ko ntabwo nabyakira neza. Ariko gusa ntabwo byanshimishije, n'uyu munsi ntabwo byanshimisha, ntabwo nabyumva neza. Ariko se abdungengize ikibazo cy'amatsiko kuko mbona uri umusore reka mvuge ngo utuje ushishije make, nihe mpamvu ndavuze ati reka aba bakobwa kuko bose mbatendeka ari babiri, aho ngewe wenda umwanya tumaranye utari mutoya nabonye uri umusore uvuga make utuje cyane. Wenda nari nabivuzeho cyane uriya mukobwa uwo nakundaga ni Rosine, uriya wundi
ntabwo namukunda, gusa ibyo ko niwe wambwiye yanshotoye arambwira tuba inshuti, arambwira ati ariko nubwo dushaka tuba inshuti mfite umukobwa nkunda, arambwira ati ntacyo bitwaye, ati nanjye twaba inshuti zisanzwe, mbyemera gutyo aza kubikomeza. ariko we mu mwanya akajya amamagara, buri nijoro twaryamye mu gitondo tubwakiye ute, saa sita ngo wariye, n'ubu wabona uri kuguhamagara. ntabwo yamamagara kuko arabizi ubu ngubu ntabwo yakenera kumpamagara, ariko uriya mukobwa niwe nawe rwo arabizi. Hanyuma aba bantu bagufashe muri ya image yuko uri umusore w'umuhehesi cyangwa se utendeka, wababwira iki kugira ngo koko ugaragaze ukuri kwawe kuri iyi saha? Icyo nababwira wenda ko babifashe ntabwo ariko ndi, ko babifashe ntabwo ariko ndi, njye ntabwo n'umuhehesi nk'uko babifashe, hari ndabizi harimo benshi, hari na comment nagiye mbona, ariko njyewe ntabwo n'umuhehesi pe. kandi n'ababifashe kuriya bumve ko njye wibibwiriye, njye ntabwo ari kuranteye, usibye ko nuriya mukobwa nubwo wagenda ukamubaza sinjye wigeze njyewe ntabwo musaba urukundo. Yes, aho wenda njyewe njya mbwira abatumirwa banjye cyangwa se abantu baba badukurikira ati njyewe ntabwo njya numva uruhande rumwe, nzumva n'izindi impande nizima amahirwe. Hanyuma uyu munsi wenda twagusuye mu rugo rwose uduha karibu uranabyishimira, ariko wambwiye ati ntabwo famiye yanjye wenda byakiriye neza, ubundi umuryango we wabyakiriye gute? Nyine biragaragara ntabwo babyakira neza, kuko bujya mu rugo ni n'abantu basenga, ni abarokore, gusa nabo babonye ibyabaye, gusa no kubibasobanurira ntabisobanuririye ntabwo babyumva, biragoye, ariko wenda bazagenda babyumva kuko akenshi baranzi, bazi ko n'umuntu udakunda kuvuga amagambo menshi. Ni nayo mpamvu batunguwe. Baratunguwe cyane, ariko nyine nta kundi. Ariko ubanza ukibabaye cyane, nahoze ndeba reaction zawe, nkureba mu maso yawe, ndabona ugifite ikintu cy'agahinda. Ntabwo byabura kuko kugera muri famiye ukabona nanjye ubwanjye byabaye, byarantunguye kugera mu rugo umva bari kumpamagara, ngo ibintu byabaye ngo se baguciraho imyenda, ngo bagiye gutendeka abagore, nyine numva kubyakira birananiye, na n'ubu ngubu ntabwo nabyakira. Paul, ntacyo wenda muri komenti abantu baraza kutubwira uko babyumvishije, ndetse wenda Imana niyo ibiza ukuri ku muntu. Byari byo byose iyi saha hari ukuri kwa kutubwiye, Imana iri kukubona nimba uko ari ukuri. Hanyuma wambwiye ati njye nakundaga Rosine, iyi saha koko uracyamukunda cyangwa se byahise birangira hari uravuga ati wa mukobwa w'umwizerwa twamaranye imyaka yose nawe yakora ibi? Wenda ndakeka ngiye uko mitekereza nuko nayibonye, kuko ndakeka ko uriya mukobwa ari wagiye amubwira amagambo menshi ashaka ko ntanukana nawe. Baranahuye. Narabyumvise ko bahuye, urumva ko njye kigaragara ndacyamukunda, kandi nawe ntekereza ko twatubanye neza, ntekereza ko bitarangiriye hariya, uko natekereza ko niwe akinkunda. Hanyuma ubyo twakundanaga ntabwo numva ko byahise birangira hariya. Hanyuma iyi saha asareba ikiganiro, gira ubutumwa umugenera wa mukunzi wa Rosine, cyangwa ugira icyo umubwira? Ikintu cya mbere namubwira, icya mbere nshaka nuko yama umwanya nawe ibyo atasobanukiwe ngamusobanurira, kandi ikindi ndamukunda pe, ndamukunda n'umutima wanjye wose. Hanyuma uba wumva nimuhura akaba yaguha ayo mahirwe, aho wenda nanjye rwose reka mvuge ngo njye nshyigikira abantu bakundana, ndagerageza nawe kumuvugisha, musabe ko mwazanahura rwose tunari kumwe tukareba ko yatwemerera. Muramutse muhuye n'icyo kintu cya mbere wakora cyangwa se wamubwira? Ikintu cya mbere nakora, anyemereye ikintu cya mbere nabanza ngamuhobera, sibyo? Kuko ibindi byaza nyuma. Hashize ubwo iminsi hafi icyumweru Rosine mutarabona, n'ubundi hashiraga igihe kingana gute nibura hashize igihe kinini cyane utaramubona? Wenda sinavuga ko twahoraga buri munsi, ariko isaha n'isaha kuri fone twaravuganaga, ntabwo ari naryama tutavuganye,
ntabwo yari yaryama atampamagaye. Gusa nko mu cyumweru twarahuraga, wenda ashobora kuba yarashegana n'ibyumweru 2 ariko kuri fone numva ko turi kumwe mutekereza aho ndi hose nawe ntekereza. Ese undi Abdu uri umusore ntabwo ndi bukubaza imyaka, ubundi imyaka 3 ni imyaka navuga ngo myinshi. Abakobwa burya ni abantu batihangana barambirwa, avuga ati ese undi no musore dukundanye imyaka 3 ubundi wabona na gahunda mfiteho, aho wenda hari nuza ku ruhande akavuga ati reka mvuge bya ndi bigezweho ngo byo gutera ivi, ati nitwari negukana umukobwa. Ubundi ko ari waratinze byaragenze biti gufata icyemezo nibyo mvuga cyane kuko twarabiganiragaho, kuko ni uko nabitekerezaga numvaga ko nge nawe tugiye kubana, kuko ni umukobwa nakundaga, imico ye yari myiza, ankunda nishaka n'ubushobozi kugira ngo dukore ubukwe. Ariko ibyabaye nanjye bwanjye byarantunguye. Ariko ikinye nuko namukunda n'ubu ndacyamukunda pe. Nge sinita ku byabaye kuko nawe nabizi aracyankunda, nge niko mbizi. Wenda nawe ntago nzi ko atekereza, ariko nyine umutima n'inyenyeri ukuntu yankundaga mukunda. Numvaga basi amahenda amahirwe ya nyuma ije kosa ryabaye ntago ryasubira. Hanyuma wenda iyi saha Juma araje arakubwira ati nakoze ububwa nkuko wabivuze, ati cyangwa se nakoze amakosa, akaza kugusaba imbabazi, wamwakira gute? Wamufata gute? Wamubabarira cyangwa? Byagorana kumubabarira, byafata igihe. Kuhita mbyumva ntago byakoroha. Nese Abdu rero abutababarira, kuko ibyo ari byo byose nta muntu udakosa cyangwa se nta n'umuntu udacumura, ariko kumbwira ngo byafata igihe nanone kereka nimba uri umwere wowe kugira imbabazi bitakurangwaho. Burya abantu ntago ni marayika, ku buryo marayika niwe ubabarira abanyabyaha wari wese umusanze, cyangwa Imana agahita amubabarira. Ariko ngewe rwose kubitewe n'ibintu yankoreye ndumva biri kure kumubabarira, kuko na n'ubu nk'ubu nubwo twahurira no mu nzira sinanamusuhuza. Hanyuma wambwiye ati uriya mupira wambereye amateka, ati aho nawubitse, ubundi uriya mupira wawubitseye? Biragoye kongera kubivuga. Wawubitse se ngo niyo mwabana wenda ujye umwereka umucyurire, kubera iyo mpamvu kubera iki wahisemo kuvuga ati reka uno mupira nkubike? Cyane uriya mupira kuko unyibutsa ibintu byinshi, ukanyibutsaho ikosa ntakongera gukora. Mbega uriya mupira ni ikimenyetso cyane gikomeye kuri njyewe. Ndaza kugusaba uriya mupira uwunyereke. Urashaka kuwureba se? Ndashaka kuwureba pe, kuko uriya mupira nanjye yisaho ukuntu bawuciye ntabwo ndabyiyumvisha. Aya nta muntu nawereka. Kubera iyo mpamvu se? Nawe bizi ni njyewe nawe ibanga ryawe nabuze, nta muntu nawereka uriya mupira, kuko na n'ubu nk'ubu nubwo wagira gute nta muntu nawereka uriya mupira. Use nanjye wawubonye wawuciye kuriya koko nawe wanyereka? Ibyo wabonye birahagije, ntabwo nshaka kongera kubona ibindi. Abdu ntabwo ngusetse, ni histoire ibabaje ndetse iteye agahinda, nanjye narababaye si gukubeshya. Kandi bariya navuga ngo ni bagenzi banjye, sinzi wenda niba mbaruta cyangwa se banduta, gusa nzi ko ari bagenzi banjye. Ariko iyi saha wenda uransekeje ati ibyo wabonye birahagije. Ibyo wabonye birahagije. Hanyuma njyewe tujya no kugana ku musozo w'iki kiganiro. Uyu munsi wari wiriwe mu rugo, byari byagenze bite, cyangwa se nuko wenda nafurushije cyane kwa interview? Uyu munsi nabyutse nameze neza, numvaga nta mbaraga mfite zo kujya mu kazi. Cibyo ko nyine maze iminsi nameze neza bitewe n'ibintu byabaye. Ngenda ahantu abantu bambwira ngo babonye banshyireho imyenda, ngo abakobwa bankubita. Namwiseka birababaje. Abdu utumye n'ukuri nanjye binsetse. Ese ubundi
uhise umbwira gutyo uhita unyibutsa n'ikibazo ugiye kubaza. Ubundi nyuma ya hariya kugenda mu nzira ubona abantu bagufata gute, bakwakira gute muri sosiyete? Ese aho ukorera wagezeyo bigenda gute? Cyane ko wambwira ati ncuruza fromage, ndi umutekinisiye, abo bantu bose mwirirwana mu kazi gatandukanye, ubundi bo bakubwize komenti bagufashe gute? Na n'ubu nk'ubu hari benshi bagira tuganira, ariko nkumva nta kintu nababwira ntarabanza wenda mbwira abanyarwanda bose kuri rusange babibonye. Ariko gusa uzi kuba uri mu rugo kumva abantu mukora baraguhamagaye kuko twabonaga witonda, ngo ntabwo twari tuzi ko mumeze gutyo. nkumva kubyakira byonyine biragoye. Na n'ubu nk'ubu abantu dukorana nyine wenda uko bamfataga mbere ntabwo ariko bakimfata, ariko ndabizi ko bazagera ngaho bakamenya ukuri, agaciro bamereza bakakansubiza nk'uko gakwiye. Hanyuma mu nzira iyo uri kugenda rero ufatwa gute, abantu bagufata gute? Cyane ko wenda wambwiye ati hari aho njya ngera nkabona bose bashatse kundeba, cyangwa agapfukamunwa gatuma batakumenya. Ngenda nihishe kuko ubu ngubu ngenda nihishe, nambaye ingofero mu maso, agapfukamunwa nakazamuye kanyira kugera mu mutwe kugira ngo ngende nihishe abantu. Ni inkuru ibabaje, ni ibintu bibabaje cyane. Ni ukuri wenda tujye teka gucira iteka abantu, njye mvuga ko numva impande zose. Ushobora gusanga wenda iyi saha abantu muri komenti bagucira iteka bakagutuka ati uyu muhungu aratendeka, nibamukubite nibagira iki, wenda bagera ku mugani bakumva ukuri. Hanyuma urumva nyuma y'ibi bihe ari ikihe kintu wifuza noneho nyuma y'iki kiganiro ugiye gukora iki? Ikintu ngiye gukora icyambere wenda munamfashije nk'abanyamakuru, wenda mwaganiriza urashire wanjye Rosine. Ni ukuri nabikwemereye, nzabikora pe, ndabikora rwose. Cyambere wenda kuko ngiye yanyuma umwanya ngo tuganire musobanurire ukuri. Gusa ikintu ngiye gukora, gusa ibyabaye wenda wasanga n'isomo byatanze, ariko gusa ikosa ryabaye ntabwo rizasubira. Ngiye gukosora ibintu bitagenze neza. Hanyuma gira icyo wisabira n'abagukurikiye ku Gasaro TV. Icyo nasaba bankurikiye bakunda Gasaro TV, manje kubisegura basaba n'imbabazi ku byabaye, ibyo bafata nk'ukuri n'ibyo batafata nk'ukuri byose babimbabarire. Gusa nzi ko nanjye ubwanjye ntabwo bizatinda, abenshi bazamenya ukuri. Hari benshi wenda tuzahura wenda bamaze nuko byagenze, bazabona ko ibyabaye nta ruhare nabigizemo. Gusa uko babifashe, uko wenda hari benshi bafashe nabi, ariko ntabwo ari komeze. Byari byo rero kuri uyu munsi rwose naganiriye n'umusore bita King James cyangwa se Abdu, aho wenda no kuba namugira hari ibintu byangoye cyane ndetse bitamfashe imbaraga nkeya. Nizere ko wenda aya masinde twe dufitanye bwa burakari uyu munsi noneho nanjye yumva tuba turi mu kazerega Abdu. Namwe narabarakariye abanyamakuru wenda kuba kuko biriya bintu nimwabigejeje hanze. Narabarakariye kuko numvaga rwose nta kintu twakongera kuvugana. Byarambabaje kuko ntabwo mwaneguje ibintu, sinzi uko mwabifashe. Nagiye kubibona mbona byageze hanze, urumva nawe ari nkawe ntabwo wapfa kubyakira. Ariko Abdureka nkubwire, niba uri umutekinisiye nawe ubuharanira wenda gukora akazi kawe, umunyamakuru usambreminga kandi ari mu kazi ke. Ariko mwarambangamiye kugenda ugiye gukora mashini ugasanga ibintu bigenze ko utabitekerezaga. Ni ukuri utubabarire. Ariko nakundi tu. Gusa ko ntabwo nabyakira, ariko nakundi byagenda. Ni ukuri utubabarire kandi rwose mujye mutwumva hamwe na hamwe ko natwe tuba turi mu kazi. Hari abajya badusereza ngo ni ugushaka views. Ikibazo ariko bamugana nibwo nakazi muba murimo, ariko akazi ukora ukabangamira bamwe na bamwe. Kuko mwarambangamiye rwose, kugenda ukabona abantu bakwerekana ngo bagukubise bagucireho imyenda, ni ibintu bigoye utanabizi utazi nuko byagenze.
ya nakagaruka rero wenda tuzagerageza tuvugishe n'izindi mpande turebe ko batuganiriza cyangwa se babyemera na Rosine ndagerageza muhamagare numve ukabitekereza wenda nibiba ngombwa cyangwa se akaba yatwemerera kuduha amakuru n'ukuri tuzaganira nawe kandi nkubwira ngo komeza ugire kwihangana ni ibintu bitoroshye ni ibintu bigoye ariko njya mvuga ngo kubera Imana byose birashoboka. murakoze kabisa. N'ukuri ukomeza ugire ibihe byiza. murakoze Gasaro TV.